Ikaze kuri Sivi TV Show hamwe na Sivi tumenye amakuru y'ubuzima bwacu kwirinda biruta kwivuza. Reka ntangire mbashimira kandi mbasuhuza mbifuriza ikaze kuri Sivi TV Show bakunzi bacu nshuti zacu. Mwe mudahwema kudushyigikira buri munsi ganiro dukora murabireba tubasaba ngo mujye mwibuka gukora subscribe mu by'ukuri niba dukunda ntukarebe gusa ngo wigendere ujye ukora subscribe ukore like ndetse ukoreshe ya wohereze n'inshuti zawe babirebe kuko kubireba cyane niko kudushyigikira niko kutuzamura turagira ngo rero uyu munsi mubane natwe ubu dufite umutumirwa mushyashya kuri Civi TV Show mudasanzwe muzi mudasanzwe mubona tutabatinde rero uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa yitwa Alice ariko arabibwira ndabasuje nitwa Mukandekezi Alice Claire ndu mama w'abana batatu ndubatse mfite umugabo umwe icyo nkora business y'ibiribwa ndumva hari bihagije njye turi bana uyu munsi ari urasa neza wambaye neza ufite umusatsi mwiza mbese urasa neza murakoze hanyuma rero nifuje ko uganiriza abakunzi ba Civi TV Show ubundi Alice tugusanze muri iyi groupe ni groupe ya Mary Mother of the Nations mukora ibikorwa bitandukanye muri abadamu b'umutima muri abadamu bishyize hamwe ariko se nkawe Alice ku giti cyawe niki cyaguteye imbaraga zo kuza muri iyi groupe niki cyakwenteresheje mu byo muganiriramo cyangwa mu byo mukora rakoze njyewe ikintu cyanyenteresheje cyane kuza muri iyi groupe ya Mary Mother of the Nations nyine nk'ikivuga ni banyina b'amahanga nagira ngo ntange umusanzu wanjye mu byerekeranye no kubaka umuryango nyarwanda uzira amakimbirane yo mu ngo urebye niyo objective dufite cyane cyane muri uyu muryango ibintu bijyanye n'amakimbirane yo mu muryango murabibona cyane hari kese zagiye zigukora ku mutima kumva bikubereye umutwaro byaje bite turabibona cyane kandi kereka hari umuntu waba utareba no kuri no mu makuru barabivuga ahantu hose ko umuryango nyarwanda wugarijwe n'amakimbirane yo mu rugo kandi amakimbirane akagira ingaruka ku bana kandi nyine abana nibo bazaba nyuma yacu twe tumaze kuba tudahari n'igihe cyose tukaba duhari nibo mbaraga z'igihugu ikintu cyose rero cyakora ku bana twumva twakirwanya ni wo musanzu wacu tuba dutanga ese ari ubona amakimbirane aterwa n'iki amakimbirane njyewe nk'Alice uko nabibona mbona amakimbirane aterwa n'imyumvire mikeya hariho n'amakimbirane aba ubona atakagombye no kuba rwose abantu bagapfa ibintu byashobora gukemuka ibintu bitakomeye ariko ugasanga abantu babipfuye ku buryo bagira naho bicana kandi byakaba bikemuka nubwo byaba bidashobora gukemuka umwe yareka undi akajya gutangira ubuzima bwe cyangwa se bakiyambaza n'inzego zikabatandukanya cyangwa n'ubundi bushobozi bwose bwaboneka ari abunga ari abagira inama ariko ku buryo turengera abana ubwo maze iminsi tubibona hano bitandukanye ukabona umugabo yisha umugore cyangwa se umugore yisha umugabo cyangwa se umuntu yisha abana ibintu by'ibizazana nk'ibyo ngibyo mu muryango nyarwanda bitagakwiye no kubamo ubundi ko umugore n'umugabo bashakana bakundanye ku kigero cyo hejuru kimwe nyine gituma bavuga ngo reka tubane ubona birangira abantu banganye kugeza ubwo benda no kwicana n'ikibapfu ni imitungo abantu babana nago akenshi ntibabura ibyo bapfa n'abanyarwanda bavuga ngo ntazibana zitakumanya amahembe ariko ugiye kuri buri mpamvu ya buri muntu nta mpamvu n'imwe yakumvikana kugera aho umuntu yica undi njyewe nta kubwanye ntayo numva kuko umuntu yakubereye mubi akakunanira wanamureka ukagenda cyangwa se niba mwasize n'amategeko ugasaba amategeko yabasezeranyije kongera kubatandukanya ugahamagara imiryango byanze byose ukareka kwigendesha nabonye umuntu umudamu ejo bundi wavuze ngo nyuma yo gusenya nta jambo uba ugifite icyo kintu cyumva gute njyewe ntabwo nabyumva sinatandukanye kucyumva ko ni ikintu nyine numva gifite imyumvire mikeya
cyane cyane no muri groupe mbona ntarajya kure uko uko nge mbyumva cyo kintu nge sinacyumva kuko umuntu ntabeshejweho nta gafite valerie kubera ko yubatse kuko ari ibyo ngibyo abantu bihaye imana cyangwa abantu batigeze bashaka nta gaciro babafite muri society rero ntago ntago gaciro umuntu agahabwa nuko yubatse cyangwa atubatse urakiha mu bikorwa byawe ukanagatanga n'abandi bakaguha ntago ntago cyo kinari cyo damu numva jyewe ko mbyumva numva ntakemeranya nawe nange kuvuga indi objectif yo iyi muryango dufite wa twa mwadusanze turimo uyu munsi ni objectif yo ku iyo kuzamura kuzamurana hagati yacu nk'abadamu imyumvire iburi ibi byose biterekwa ku myumvire umuntu ashaka kuguhohotera ariko ugasangura ugasanga ufite imyumvire ikomeye ukaba wakwihangana cyangwa ukaba wavuga uti muri byose si nawe ukamenya uko umureba ukamureba neza ukamenya impamvu ukamenya n'icyemezo ufata rero objectif imwe niyo gukemura amakimbirane duhera cyane cyane mu kuzamura imyumvire y'abadamu ufite icyo arushije undi akamufasha mu rwego rwo kubaka amarangamutima akomeye kandi tugenda twiga buri wese yigira ku wundi tubona hari icyo bitanga ashaka guhita agira amatsiko akurikije ibitekerezo byawe nuko usobanura akakubaza ngo umaze imyaka ingahe uri umubyeyi umaze imyaka ingahe ushatse maze imyaka uyu ni umucuru wa 17 nshatse umwana mukuru angana iki azajya imyaka 16 mu kwa mbere felicitation uri mukuru cyane kuri njyewe wasanga ari mu bijyanye n'ibyo ngibyo n'iyo myaka ariko ni byiza cyane birashimishije cyane ese yarise mu myaka 17 umaze cyangwa ugiye kumara wigeze ugira imbogamizi cyangwa se ibitagenda neza cyangwa se amakimbirane mu rushako rwawe nta bose navuga ngo ni ibintu bikabije ariko ntabwo bishobora kubura mushobora gushobora kuvuga ngo ndashaka kugura iki ati ntuki ati ndumva ngiye atari cyo nakabaye ngura ibyo mukaba murabipfuye wumva wowe wabaye ko utaguze icyo kintu kandi gusa finalement usanga wenda kitanahari ntacyo ubaye gishobora kuba kitanahari kandi ukaba ntacyo ubaye nibyo nyine tuvuga ngo byo kuzamura imyumvire ugera ahantu ubona neza ukavuga uti iki ntabwo ari ikintu cyansenyera iki si ikintu cyansenyera n'iki si ikintu cyansenyera ukurikije uburemere ha urugo rwawe warubatse muri iyo myaka yose n'utangira umwaka umwe n'ugira gute igihe cyose wamutangiye ibintu ugomba kubiha agaciro ukavuga uti ibi bintu kuva narabitangiye ngomba nyine kubikomeza kugeza igihe imbaraga ngiye mfite zishirira rero akenshi hari igihe zitanashira rwose abantu bakagira imyaka 40 mu rushako ikanagenda uko imyaka iba myinshi aribwo biba byiza umuntu agenda akura no mu bitekerezo akenshi rero abantu bapfuta utuntu dutoya ibyo ayo makimbirane ageraho abantu bazicana ageraho abantu bazati ngo batabishakaga biba byaturutse ku tuntu dutoya bikagenda bikura bitewe n'imyumvire ya buri muntu bitewe n'iki nk'umudamu rero wumva umusanzu wawe kugira ngo ufashe abandi badamu kubyumva kumva ko amakimbirane ku ruhare rw'umudamu atagombye kuba bitagombye tugomba kugira umuryango mwiza wumva ari iki uzakora cyangwa se wumva ari uwuhe musanzu watanga umusanzu wanjye n'uyu munsi niwo ndimo nitwaje turi abadamu b'ingeri zose buzuzanya umwe akigira ku wundi umusanzu wanjye wa mbere rero niba hari ibyo nzi byakubaka uwo muryango nyarwanda numva uwo ari we wese byabasha kugeraho byamugeraho numva rwose nabisangiza buri muntu wese wakwifuza kubimenya cyane cyane abadamu bakiri batoya bashaka ubu ngubu cyangwa bazashaka mu gihe gitaha numva rero kuganira burya ni ikintu cya mbere ibintu byose waba ufite nta kuganira nta kujya inama nta kintu bimara numva ikintu cya mbere musanzu yacu ari ukujya inama tugatanga ibyo dufite tuzi abashobora kutwigiraho bakatwigiraho natwe twigira ku bandi baturushije ni byiza kandi rwose courage nanjye ndabashyigikiye tuzabana muri ibyo byose uko nanjye nzashyiraho itafari ryanjye hanyuma hari umuntu uba utekereza akavuga ati kugira ngo abadamu tugire agaciro kugira ngo abadamu
tuzamura imyumvire nuko tugomba gusa nk'abateye umugongo ibitekerezo by'abagabo cyangwa se nk'ababaye nk'abahanganye kugira ngo nanjye mwereke ko mfite ibitekerezo cyangwa se niba abantu bumvise uburinganire nabi abo badamu babwira iki abadamu nababwira ko iyo ngiyo numva agiye ku bwanjye buri wese aba afite imyumvire ye ariko imyumvire yanjye numva atari iyo imyumvire yanjye numva uburinganire bavuga ni ukuzuzanya n'ubundi nyine wowe wajya gushakana n'umuntu muzabana ubuzima bwose ufite objective yo kuzamutera umugongo nta kintu waba ugiye gukora igihe rero umuntu umwavi wabo ndakavi wabo bakaza kwisungana ngo bubake kubaka nyine ni nk'uko ishinga ibivuga ni ukubakana nta muntu wubaka wenyine uzabona no kunzu hazaba hari umufundi hariho n'umuede hariho cyangwa abafundi babiri nta kubaka ni ugufatanya kandi nta na rimwe dushobora kuvuga ngo tuzaba abagabo n'abagabo ntibashobora kuba abagore ni ukuzuzanya rero ntabwo uzabwira umugabo ngo ngewe ngo akire umwana umwonsi ubwo bushobozi bwo konsa ntabwo afite ariko nawe ntazakubwira ati genda wurire inzu kandi nawe ahari ni ukuzuzanya rero bitewe na buri wese n'imbaraga imana yamuhaye abagore bafite akamaro kabo abagabo batakwirengagiza n'abagabo bafite akamaro kabo kanini abagore batakwirengagiza numva yewe uburinganire uko mwumva ni ukuzuzanya ahubwo iki ubona kibangama cyane cyangwa se kibaho gitewe n'amakimbirane mu muryango ari yewe shana ni byinshi harimo gupfa urabona abantu bamaze iminsi bica abandi umubare munini upfa n'uw'abagore kuko ngewe ngira ngo hari impamvu abagore ari bo bapfa benshi ni uko imana turemanye imbaraga fizike nkeya abadamu bajye banabyemera ntabwo ari ukuvuga ngo kuba ufite imbaraga zo guterura ibintu nkeya si uko kuvuga ngo ngure umuntu uciriritse oya ushobora kugira nkeya zo guterura ibintu ariko ufite mu mutwe hazima rero ngira ngo hari impamvu abenshi bapfa ari abagore ni uko bafite imbaraga fizike nkeya ariko urabona iyo umugore apfuye mu rugo cyangwa umugabo agapfa abana baba imfubyi abana buri gihe badafite ababyeyi babiri buri gihe ntihabura akantu ko kuvuga ngo habuzemo ikintu kiba kibuzemo nyine kubera ko habuzemo umuntu umwe kandi imana yagennye ko abana barerwa n'ababyeyi babiri rero urumva cyane cyane ni urupfu ikindi urabona nk'ejo bundi batanze icyegeranyo kivuga ku byerekeranye n'ubuzima bwo mu mutwe n'utarapfa ababayeho mu buzima bwo mu mutwe butameze neza iyo ubuzima bwo mu mutwe butameze neza rero ntabwo wajya ku kazi ngo uzagakore neza niba udakoze akazi neza se urabona umusaruro uhagije ntawo ubwo tubonye ko umusaruro utaboneka abantu batameze neza mu mutwe tubonye ko abantu bamwe bapfa noneho rero kandi noneho turimo turubaka sosiyete izaba igihe cyose iyo si izaba imeze gute izaba ari sosiyete nayo ipfuye ni ingaruka ni nyinshi reba abana sinzi niba navuga ku cyo turimo ubu ngubu cy'igikorwa twaje gusura abana batawe n'ababyeyi nta babyeyi n'umwe bafite kandi abana ababyeyi babo bariho kuko barakimbiranye umwe aragenda n'undi aragenda abana basigarira aho ngaho ubwo nyumva abana si imfubyi ntibafite ababyeyi ubwo se ni iki bose bazavamo ababyeyi bameze bati byose nyine ni ingaruka ni nyinshi cyane ku bitanda zivuga ngo zirangize rero ni ibintu tugomba guhagurukira rwose tukagira ikintu tubikora buri wese mu mbaraga afite umva mu mbaraga zawe uzabihagurukira kugeza ryari kugeza igihe nzaba nyishoboye ntabwo mfite kuvuga ngo ni imyaka 5 cyangwa 10 ahubwo numva byagenda byiyongera kurushaho mu mbaraga nzaba mfite izo arizo zose uyu munsi Alice ni cyo wabwira umuryango uri mu makimbirane birakomeye kugira icyo ubwira umuryango uri mu makimbirane kuko iyo bamaze kujya mu makimbirane ntihaba kinavugana ariko ngize nk'icyo mbabwira bakanyumva uretse akabasha kunyumva nababwira ngo nimugerageze muvugane umwe agire ibyo yigomwa kugira ngo icyo mwatangiye mwubaka kigire kibeho kigire ubuzima kandi noneho muzavuge ngo tubyaye abana turanabareze barakuze babaye abantu nkatwe babaye ababyeyi nkatwe nababwira ngo nibase nk'abashyira umupira hasi niko twavuga mu mvugo z'ubu bagerageze kumvikana kuganira byanze bikunze baganiriye ntibabura umuti w'ikibazo icyo mvugira kuganira ni uko iyo abantu baganira ushobora no gusanga icyo umwe yatekerezaga ko bapfuye kidafite n'imbaraga kurusha ikibahuje rero numva ngewe rwose nibaganire aho bidashoboka burundu abantu bafata izindi nzira ariko babanje kuganira nta wishe undi ni iki wabwira urugo rushya rwashinzwe ku wa gatandatu
Nababwira ngo courage mbere byose kandi urugo ni rwiza. Urugo ni rwiza sinababwira ngo mugire ubwoba ngo byacitse. Nababwira ngo nimuze dufatanye kubaka kandi rwose nimugire ubwoba. Mujye mushaka nimugira akabazo mushobora kwegera abantu bakabagira inama cyangwa na mukiganirira ubwanyu gusa mukamenya ngo intego yacu ni ukubaka. Iyi intego ari ukubaka rero byanze bikunze ukoresha imbaraga zose ufite kugira ngo wubake. Ntago wavuga ngo ngiye ngo mbigiyemo ngo kugira ngo neseye. Iyo watangiye uvuga ko ugiye kweseya burya nyine ufite na shwa yo kuzabireka. Ariko iyo uvuze ngo ngiye kubaka akenshi n'Imana hari ngira ngo yabishyigikiye. Ujya kwemera akarugwamo kubera ko icyamujyanye ari ukubaka? Oya, oya. Oya ntago bivuga buri gihe ngo urwe mu rugo. Hari igihe bidashoboka bidaturutse no kuri wowe ubwawe. Urumva n'abantu babiri babana. Ntago rero buri gihe wavuga ngo ngenza ngo mpanga mpaka mfuye. Oya, iyo mvugo ndanayanga cyane. Kuko atari wowe biba biturukaho byose, undi muntu ashobora kunaniza. Mu gihe akunanije rero, kiza amagara yawe cyangwa ukize ubuzima bwawe bwo mu mutwe. Mbese ikize, irengere wowe ubwawe, umuntu burya avuga ngo ujya gutera uburezi arabwiba, ujya kurishihera ku rugo cyangwa ujya gutera uburezi arabwanza ibintu nk'ibyo, bivuga ko ugomba kubanza wowe ubwawe ukiyitaho. Rero mu gihe ubona ibintu bidashoboka, oya, ugomba kubireka. None secret ubona mu bintu bitera amakimbirane yo mu rugo, rimwe na rimwe ntago byaba bituruka no ku mahitamo y'uwo mugiye kubana? Yego, nabyo birashoboka kuba impamvu. Bishoboka kuba impamvu ukaba wahitamo nabi, ariko rero nyine byanze bikunze wamaze guhitamo, ubwo wamaze guhitamo nyine. Wenda utarakora amahitamo hari ibyo wagenderaho, ariko mu gihe wamaze kuyakora. Hari abantu bashobora kubana mu by'ukuri batarakoze rwa rugendo, abandi wenda bakora rwo kurambagizanya cyangwa iki, bakabana ku bw'impamvu zibatunguye bose. Swat umuntu bamuteye inda, umuntu arashaka aho ahungira nawe ibibazo afite, agapfa kuvuga ati reka musange. Ejo ibyo bintu bikabyara amakimbirane, ejo bagatangira kuvuga n'ubundi twabanye tutarabiteguye, n'ubundi ni wowe wa sinagukundaga, n'ibiki byose. Ni iki wabwira abantu batarabana, abantu batarashaka ariko babiteganya? Nababwira gushishoza ariko uko bashoboye kose. Rwose inama ni ugushishoza uko ushoboye kose. Hari utuntu dutoya usanga twarakuze tukabyarana amakimbirane kandi twaraje, n'ubundi na mbere twari duhari, aho ukajya uvuga ngo zizahinduka ngo cyangwa ngo bizagenda bite, ugasanga ubundi kenshi nta muntu uhinduka. Rero nababwira ngo nibashishoze bajye mu bintu bumva neza. Niba ari ibyo bumva biyemeje kuzihanganira, bamenye ko bagiye kubyihanganira. Wenda ahandi navuga ni uko hari igihe ushobora gushishoza rwose umuntu akakwihisha, birashoboka. Rero nk'uwabigwamo baramwishe we ntacyo twabivugaho, ariko uwaba ari cyo abona mbere yo kubana yakitaho ntatekereze ngo kizahinduka. Turagushimiye cyane, tugushimiye ko utuganirije uduha ibitekerezo byiza kandi ugiriye inama ingeri zitandukanye. Kuri Civi TV Show rero turongeye turagutumiye n'ubutaha, uzatwemerere tukwakire. Murakoze, nzemera rwose.